Ko watinze? Komera cyane. Cyangwa wari kurya amafiriti y'iwacu? Ayahise. Ndabona none uje wabunuje byarangiye. So we unabunuje. Kano kantu gashobora Nibyo gutera bigezweho shu. Gashobora kuntera ubushagarira mu muhanda, ugasanga bibaye ikibazo. Amva yose ndi uwawe se subize. Amakosa. Are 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 we, erega waje gushinga abanegeza ahangaha. Amanegeza asa ameze ute na mama? Reka nkubaze. Kwa uyu nguyu ari mu chéri mutima wanjye atasabye kuma. Utatinyuka na gatoya, uyu ni murumuna wanjye, kubyumva. Ariko nawe urambangamira. Ndakubangamira? Reka nkubaze. Kuza kwirirwa guhera mu gitondo ukaza kwirirwa uhagaze ahangaha ushinze abanegeza hano ku muhanda bisobanuye iki? Icya mbere, ibintu Ese byose kano mba gahungu nabikoze. kiga kaguhagaze ahangaha, kuki se katakujyana mu rugo? Rega arankunda. Niba Turakundana. ugukunda yaje kugushyira kuri wa Tugomba mbonye nyine. kubyerekana. Mubyerekane ubyitayeho. Mwese wowe wareba ibikureba, ukareba ibibaye, uri gusaduka hano, usaduka ibiki? Ariko ubundi Se wamvuye? Ugiye Chéri, gatoya. wamvuganiye. Mugiye gatoya nkwereke mu isomo kano gatwiga. Mva nkubwira, uzongera kuburirwa umagarikiye muri umuntu wanjye ahangaha. Ariko reka tuvugishe ukuri, sibyo? Tuvugishe. Nkwereke. Ah, ah, Igwe. ah, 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 mbabarira, sibyo? Uzongera. Ntabwo nzongera. Nzongere kubone kuri murumuna wawe. Ntabwo nzongera. Soni. Wamuvuna cumu.